Ngo muri Amerika ngo nta tuganda tuhaba, ngo nta duhungure, ngo nta dushyimbo dutogosheje. Gegera, ni iki kitahaba? Muhirimbiri n'amata akahaba. Run. Singiki singiyi maganda y'ikirayi. God have mercy upon us. Ahubwo muri Amerika ikintu kitahaba, abana ba hano nta baragowe. Niba uri umwana ufite imyaka 2 uri mu Rwanda, ukaba uzi ko nyoko ari gupanga kuza muri Amerika, sha, guguna ibere hakiri kare. Urihe nyina? Uri guguna ibere, kuko nugera no muri Amerika ntuzongera kunywa ibere. Aha n'abana baho ba nyina barakama. Urabyuka mu gitondo ukabona umubyeyi ameze, ukabona ari kuvuruganya. Se mubyeyi ari kuvuruganya izahe? Reba wa mwana we, nyoko uri guguna hakiri kare, kuko nugera hano uzonka iryo bakamye, cyangwa ubwira nyoko akugurira agashati ka kaka ariko ukiyambarira niba uri hano muri Amerika. Ahubwo se nyina buriya amaze gukama, ubwo amashereka bakamye, ubwo aba akiri amashereka cyangwa aba ari amatihene?